Hello. Hi. Nitwa Alice. Nitwa Cedric. Ah, guys, barimo barababeshyera tugira ngo ibyo byacu reka tuje kubabwira inkuru nziza ariyo. Ba witonze. Iyo nkuru nziza nta yindi nuko twabazaniye Press Vision Studios. Aho muzajya musanga filime zirangira kandi zifite inyigisho nyinshi. Zimwe mwadukunzeho. Zifite ubutumwa bwinshi bwa buri munsi. Hamwe wasanga bimwe uhura nabyo mu buzima. Noneho ntabwo biza gukuraho ino YouTube channel, ahubwo iyo yindi iraza kuyunganira. Ahubwo jya ukora subscribe. Jya ukora subscribe. Njyewe ngiye gukora subscribe. Wowe urajya he ryari? Nanjye reka njye. Wanjye usigara wenyine. Gukora sub. Nanjye ntabwo ari njye usigara, guys. Duhurireyo. Bye. Previously on Season 2 Episode 18. Ntimuzadutindire kandi. Byabaye ahubwo ibintu turimo turabishyira mu buryo ubu ngubu nta kintu gisigaye uretse nyine kuza dufata iyo migisha yanyu kugira ngo urabizi ku ruhande rwanjye mpora niteguye. Sibyo? Cyane. Kandi nizere ko ibyo winjiyemo ubizi. Yego. Nizere ko nabyo baraberanye ni ukuri. Kandi dane ko ari umusaza nawe ugomba kumukontorora uko wiboneye ibyo uvuga agomba gukundana kandi aya magambo ubibwiye utazi ibyo yamubwiye. Ese kwambwira bwanyu urabona ko uri kumudarareshya ariko ngo ukureshya ushobora reba umuryamye muri biriya bituza byiwe hano ngaha ariko gukora mu misatsi ariko kukubwira ukuntu uri mwiza ureba neza shana najya ndishimira uba waje gutekana we mu rugo najya nicara urakasabuse. Gusa ibyo yakubwiye nanjye nibyo yambwiye so ntabwo nari kwita mfata umwanzuro ngo ntukire kuvuga ibyo bintu ntanjye ntabyemeje ntamenye ko ibyo bintu ari n'ukuri. Cedric nta kintu yabimbwiye. Ntabwo wowe warayimuteye ejo bundi ugiye. Wampaye amahoro ukabanza ukumva ibyo ndimo kuvuga. Umwana muri kumwe ninde? Nongere musubire mu kibazo. Uriya muhungu mwamaranye umwanya ungana kuriya muhagararanye muri kuvugana ninde? Ikibazo ni wowe mbwira. Uriya muhungu nyine uriya muhungu no ku kazi. No ku kazi. No ku kazi kawe cyangwa ku kazi ka Dani no ku kazi ka Alice ni wahe? Ni mu kahe kazi? No ku kazi. No ku kazi kanyu. Uriya muhungu no ku kazi kanjye. No ku kazi kawe? Si. Murateretana? Wapi? Ntabwo duhuye. Si, umeze neza? Shyira amazi hasi. Ndakubaza umeze neza? Ureba inyuma. Ngambwira iby'imbere rero. Wumva ubundi uriya muhungu ugomba nyine amuha ku kazi nyine. Noneho yaraje aje kumbaza ubundi yari ari kumbaza ubundi Alice ntabwo nakubeshya none papa rwose ntabwo nakubeshya yari ari kumbaza Alice pe. Yamukubazaho iki? Nyine urumva kubera yuko nyine baraziranye ntabwo nakubeshya baraziranye we na Alice baraziranye. Urumva impamvu duhagararanye umwanya munini nyine kubera ko ari ku kazi bakaba baziranye na Alice nyine twese duhagararana turaganira. Ibintu byose umbwiye nta kintu na kimwe kizima kirimo, nta kintu na kimwe cy'igisubizo nakubajije. Do wambajije ngo uriya muhungu ko mwari muhagararanye, ndakubwira ngo uriya muhungu ni ku kazi kanjye. Urambaza ngo murateretana, ndakubwira ngo oya. Urongera urambaza ngo yaraje ngo yashakaga sibyo? Mpita mvuga ngo ntabwo nakubeshya yashakaga Alice kubera ko Yashakaga Alice arangije akunyuraho. Oya, banze mu mazi mubwire. Yaje nyine turaganira, nibwo yahise ambaza ngo amakuru ya Alice. Ndamubwira ngo Alice ntabwo ahari, ariko baziranye na Alice. Nuko yaraciye wenyine agenda akahita amubwira. Mukamarana umwanya ungana kuriya. Gihozo. Ntabwo nakubeshya. Kambwiza ukuri. Baraziranye na Alice. Ni inshuti ye. Njye ikintu nzi n'ubwo baziranye byonyine nta kindi kintu nzi. Okay. Sawa. Si hariya reka nze muhamagare. Ariko si ubukoko bakosheri. Ubu ngubu urambwira ngo kunjagaraza ubyungukamo iki? Wowe na murumuna wawe. Wowe wunguka iki gukomeza kumbeshya? Wowe umwana w'umukobwa araje inda n'inyarwenge. We wateye inda waragize. Ariko nateye inda. Uwagusaba iki ibyemeza iki icyemeza bino bintu wakizana. None umukobwa yaje hano yarahibwiye se. Ariko se ni ukuvuga ngo n'ubundi waje mu buzima bwanjye umbeshya warateye kuko inda n'imvutsi. Buretse ari mbabara ndagusabye ari reka mpamagare hariya. Sibyo? Cedric. Sheri uranze neza imbere n'inyuma. Ariko kumamagara Sheri. Abahungu mu Kigali ako mubona ari uburyo njye nawe twashwanye, uburyo twashwanye, uburyo njye nawe twatonganye ntabwo bihagije byibuze, ntabwo wifuza amahoro hagati yanjye nawe. Ahubwo se gututambwije ukuri uko kuri urimo gushaka kereka niba ushaka ikinyoma. Njye urabizi neza yuko sinshobora gusohora amagambo mu kanwa kanjye cyangwa gukora ikintu. None umugore wawe katari kwitaba ko ni telefone ntabwo wamuguriye telefone. Ariko umugore wanjye uramwita umugore wanjye gute? Ni umugore kuko aragutwite. Ariko naramwita iyo nda wayipimye. Iyo nda wayipimye wayibonye. Ndakeka ko ntabwo yaba yarakwibeshyeho Cedric, ntabwo yarakwibeshyeho nk'umuntu ngo baragutabaye nawe ubahemba. Ndagusabye oya ibyo bireke. Ari njye nawe numva twakwiye gufokasinga ku iterambere ryacu no kubana neza kuko twafokasinga kuri drama. Trish bite? Ni byiza, nashite wowe giho. Uri ku kazi imeze neza, ndi kumwe n'ibiraho nako. Habaye iki? Umva sha Trish. Umva sha uzi. Umva hari umukobwa, urumva? Hari umukobwa nyine Cedric yateye inda, urumva? Noneho uriya Kami aramuhishira nyine, ahishira Cedric nyine ko ari umukobwa nyine yateye inda. None uvuga urabizi neza? Yego ndabizi, yewe ngewe ndabizi ibintu kukubwira nibyo. Noneho ararangije nuza Alice wacu arabimenya, abimenye none Cedric urumva yanze kubyemera. Kami yarifasha ahishira ibintu kandi nk'ibyo ngibyo bikomeye, kandi njya numva bavuga ngo hishura ngo umurozi ngo akakumaraho urubyaro. None ndebera ahantu ibintu bigeze, uziko Alice ari gushwana na Cedric kugeza hahandi mbona ko bagiye gutandukana ku buryo umva bitazanongera no gukunda kuba basubirana, kuko Alice ntabwo ashobora gusiporta kuba yabona Cedric afite undi mukobwa akundana nawe, noneho yaranamuteye n'inda. Umva rero impamvu nguhamagaye, ntabwo nyine uri manager wanjye, ukumva ndagukunda, ukumva noneho rero ibi bintu ngiye birandenze, mbuze ikintu nkora. Bari gushwana muri salo, Alice yanze Cedric ari kumwirukana, ari kumubwira ngo sohoka va hano. Umva mwana, nimudashaka ikintu mwakora hakiri kare, kuko nimutagira ikintu mukora muri aya maguru mashyashya, umva Cedric mushobora kongera mukamubura burundu, none ashobora no kwiyahura kuko ukuntu ameze n'ukuntu Alice ari kumubwira. Njye mbikubwiye ko ngiye natangiye mbona ko nyine byoroshye, none Alice yafashe decision yarakaye, kubona Alice yarakaye umva aba ameze se ubumwiki. Urabona ko akundi nk'umubose aba afite nk'itungo mu rugo bakarikubita, kuri umubose ahita yumva ameze nyine akarakara. Noneho Alice aba arushijeho kurakara, bamuze n'ukuntu mbivugamo ubundi. Ariko ibi bintu birakomeye, mushake ikintu mukora, kuko nimutagikora tayari Cedric turamubura nanone burundu noneho. Umva, urakoze kubimbwira, urakoze, merci. Urakoze, ndashaka icyo mbikora nta kibazo. Sawa. Nimudabishaka hakiri kare, dore ubu ngubu yanariza amarira yamanutse, yapfukamye amaguru ya yiwe n'amavi yabaye nk'ay'imene, wagira ngo sawa. Okay, sawa. Sawa, merci. Ariko sheri wanyumvise pe. Ubu uragira ngo nkore iki kugira ngo unyumve? Ubu nzajye nkora iki? Ubu nzakora iki kugira ngo byibuze numvikane mu maso yawe? Ahubwo se nzakora iki njyewe kugira ngo mumbwize ukuri? Sinzi ikintu umuryango wanyu nshakaho. Babandangiyemo umuti ku buryo muza mukambe. Oya, Alice reka mubwire. Ubu mbwira ikintu kiri tangible nakoze gishobora gutuma buri gihe ukomeza kumuza ku nkeke gutya. Nta na rimwe dushobora kwicara ngo dutuze njye nawe tumare kabiri tumeranye neza. Nyine nanjye nicyo kibazo. Alice kubizi ko ari uri umugore wanjye. Kuzi yuko ari we rwandiko rwanjye. Kuzi yuko dufitanye umugore wawe aragutwitiye, dore inda ahubwo urasanga yabyaye. No, Cedric wandetse njyenyine ubundi. Waretse kongera kurakara ko twarakaye bihagije. Ndakwinginze haguruka ahangaha wicare n'agasino bikunaniye usohoke. Ntabwo nifuza kongera kujya kure yawe, sinifuza kongera. Uyu musore akunda ninde wakuntumye? Ninde wakuntumye? Wamvaniye uyu muntu hano. Yarangije guhamagara se? Wambabariye koko. Ahamagara si iki? Na n'ubu naramuhamagara. Nta muntu n'umwe nateye, ni ukuri kw'Imana ishobora byose. Urabizi sinjya mbere. Gihozo uranzi nidukorana. Genda kuzi se. None se ayo mabara ujya gukora muba muri kumwe ko mukorana ku kazi umuntu ajyana iyo uba ugiye. Ariko nzakora iki kugira ngo nyumve? Ni sawa. Uzi neza. Yego. Rero dufite ikibazo gikomeye. Ikihe se kijyanye na kampani ze? Ibintu bya kampani si ibyo biroroshye. Mva nkubwire. Alice iri gushaka kongera gukatira Cedric. Kandi urabizi ibibazo byabayeho Cedric igihe yashwanaga na Alice. So, ubu kano kandi tuvugana ubu Alice ari gutongana na Cedric. Nyine niyo makuru mfite ubu. So, please niba ufite uko wavugana na Dani kano kanya akaba ashaka uburyo nyine bino bintu byonyine abiganiraho na Alice cyangwa sinzi uburyo yabikoramo ku buryo bino bintu babigabanyije ubukana, kuko nibikomeza gutya kampani yanjye ijya mu bibazo. You know that. Sindi ukuntu navugisha Dani. Please gerageza kuko ntabwo nzi nanjye uburyo nabigusoma bitewe n'ukuntu nanjye babimbwiyemo, ntabwo ari ibintu byoroheje. Nawe umusaza uramuzi, nihinjiramo ibintu bya Alice kampani irongera ijye mu bibazo pe, twongere dutangire tujagarare, kandi ibyo ngibyo ndashaka kongera kubona. Urakoze kubimbwira, ahubwo reka ndebe ukuntu nahamagara Dani mubwire wenda yafasha. Try your best. Byose tumara agahe runaka njye nawe tumeranye neza hataza mu gushwana, hataza ukuntu wivugisha wigaragaza nk'umuntu mwiza utuje, amabara ukora uriya mwana w'umukobwa sanga cyako sanga umugore wawe wateye inda njye ntari umugore wawe usubize yamuhamagaye. Yamuhamagaye se yaciyemo. Ntumbaze drama baba barimo, ntumbaze drama baba barimo. Njye iwanjye ntabwo byose byabaye drama, ibintu byose byabaye drama. Akantu kose kabaye tukumva ko ari byo wambabariye, uyu muntu akazaza akabinshinja. None se uramubona he? Ibyo mwapanze ntabwo mubizi. Ariko se napanze nawe iki? Napanze nawe ngo muyikureho kugira ngo ataza kuvuga ukuri. Si byose si ibyo. Babipanze byose abasore b'iyi minsi basigaye sinzi nimba batubonamo nk'ibigoryi. Ntabwo ari guhamagara ahubwo cyangwa ari kwihamagara ahubwo akamagara. Ntabwo uzi gusoma, ntabwo yari ari. Ariko si nzagire mwebwe muzajya byose uzajya ureba abasore b'i Kigali ugira ntibazagushuke n'ibintu maze gucamo kubera uno. Nta musore wamenyera. Reka. Mwigize rero ngo mwura abantu b'abaherwe, famille yanyu koko mufite amafaranga. Baje kudukiniraho filime. Mwatwara ubuzima bw'abantu uko mushaka. Ntabwo bikora. Ibi byose arabizi n'umukobwa yateye inda yaje kumureba baricarana bari babiri. Waramwiyumviye. None namubonye n'amaso yanjye. None se ubu bari gushaka iki? Yicara ameze ngo ndavuga we na mushiki we. Abahumeka nk'umuserebanya ugiye kubyara. None se yasanze umugore we. Yasanze umugore we ari hano muri iyi nzu amara iki? Barakudutumye mwebwe barabadutumye. Mbabarira ume iminota 2 basi gusobanura. Ntabwo duhari. Ubusobanuro bwawe buhari. Basi binageze n'akazi. Waretse nkabanza ngasobanurira mukuru wawe. Ahubwo dufashe usohoke hano. Nagira vuba vuba. Cedric maze guhaga izi drama. Basi reka tubisoreza aha noneho dushyira. Oya wibisoza. Bisoza atarabye. Wowe na n'ubu izi nsa nuremera ariya ko ari wowe wamuteye inda, uremera ko ari umugore wawe, wowe na mushiki wawe ibintu byose murabizi. Hanyuma uri kuzanga wigisha injiji, ugize victime, ibintu byose babigushyiraho, ibibazo byose babigushyiraho. Cedric, are you serious? Hello. Hello. Hey, baby. So baby, umeze ute? Meze neza. Umeze ute? Umva, nanjye meze neza ahubwo hari ibyo nashaka kukubwira. Hari ibyo nashaka kumbwira? Yego, yego. Mbwira ndakumva nta kibazo chérie. Umva. Cedric yari yaje mu rugo yari ari kumwe na Alice bari gusabana imbabazi. Noneho ku bintu Cedric Alice yamubwiraga ikindi ni uko numvishe ko nawe ubirimo. Ibyo bintu se bijyanye n'ibiki pe? Utambwira. Umukobwa Cedric yateye inda ko wari ubizi kuki utabibwiye Alice? Ibyo bintu ntabwo nanze kubibwira Alice ahubwo nuko nari ntegereje kumenya ko ari ukuri ntabwo nari guhita nkonfirima ibintu ntabizi nanjye. Umva bateranye ejo nyine urumva ibyo bintu njyewe nyine nanjye aho ngaho nari ngiye mu rujijo tu. Ubuze se ni gute? Ahubwo wowe reka wihugire muri ibyo ngibyo. Gerageza ushake uburyo ntibatongane ngo bavugane nabi, mugerageze mubunge sibyo? Ariko abakire kuko babivuze ukuri ngo ni muri abantu. Ubu yaje kutugaragaza agati ngo kwera ari abakire. Azi ngo abakobwa bose bashidukwa n'amafaranga. No, Imana yo mu ijuru ishobora byose niba uriya mugore naramuteye inda ngo ni umugore. Noneho ari n'umugore. Sibyo? Sanga umugore wawe jya kumushakira igikoma dore agiye kubyara. Mbabara Cedric mvira aha ngaha. Ariko wowe uzi ukuntu inda ingana noneho? Do igera mu gutwi. Arenda kwinginze. Yaje hano agiye mukuru. Ari uvuze ngo uwo mukobwa waramubonye? Je naramubonye. Yaje hano. Yaje ngira ngo ni umugore uje kwisabira amazi. Yaje ubona bari bamwohereje ngo azaturoge. Umuntu utwite yatwitira umuntu uwo ari we wese. Nta excuse nimwe nkeneye yawe. Cedric mvira hano ugende. Uzajya uhora unyirukana aha ngaha chérie wajya umbabarira. Cedric ndabara rimwe kabiri mvira hano mu maso yanjye ugende. Ariko se reka nkubwize ukuri Alice ko nta kintu na kimwe nakoze kugira ngo nyine uzi ikintu ugiye kumukorera. Narwaniye ishyaka runo rukundo. Ndavuze ngo mvira hano ugende. Alice wajya umbabarira. Ubu tugiye kongera gusohoka. Mvira hano ugende. Mvira hano ugende. Ndavuze ngo mvira hano ugende. Abasore b'abatekamitwe nge naraguhaze. We n'ibibazo byawe narabihaze. Sohoka aha ngaha. Byose bazajya bakubwira umwangizi tuzubintura hejuru. Ndavuze ngo nta jambo ryawe niri na rimwe nge nkeneye. Ndakwemye kazibe zibaho ngaho. Ibi bintu biri personal. Ni njyewe barimo barababariza umutima, njye mpora mu bibazo kubera wowe Cedric. Ndavuze ngo sanga umugore wawe wateye. Bizajya biza bikuzure mu matwi, bikuzure mu mutwe. Ntugire nte wowe. Imagine ko njyewe nari no kubumviriza nta nubwo ndiyerekana Cedric. Fasha uve muri ibyo ngibyo ugerageze urebe ukuntu wabegera ukabumvikanisha bagatuza, hanyuma njye nashaka uburyo tugashaka muri uwo mukobwa hakiri kare tukamenya. Ese baby, tukamenya amaherezo yabyo. Baby wait. Wait, ukaba wumva ko njyewe nindamuka ngiye bari bukomeze bakavuga ibyo bintu njyewe bari imbere. Bebe mbabarira unyumve, nta kundi byagenda, wowe urabizi neza ko Alice na Cedric bongeye gutandukana, Alice agatandukana na Cedric akamukatira, ntabwo Cedric nawe yabasha kuba ubanza yakiyahura. Fasha nawe ndakora uburyo bwose nshoboye uriya mukobwa mushaka. Yeah, I know. Hanyuma nibwo tuzamenya igisubizo cya nyacyo koko ibyo bintu niba ari ukuri. Okay. Rero mpamagaye ngira ngo mbwire ko ubu ngubu mfashe umwanzuro w'uko ngiye kujya kwa Cedric kumwihambiraho iwe mu rugo. Urumva nyine ndabizi ko n'ubundi atazabyemera kubera ko ndi ex we, ariko ngomba kumwihambiraho ngo muwe nkamubwira ko ngiye kuhaba. Ibyo yakora byose sinshobora kuhava. Ubwo nuko Kandi nyine ikindi njyewe impamvu nyine ubwo nari nkubwiye gutyo ni uko ndashaka ko tudakomeza guhangana nawe twihishe. Nta mpamvu yo gukomeza kumwihisha pe. Wowe uzamwereka ari uko byaciyemo ntacyo. Sawa sawa. Kari ku mupangu tuwukomeze. Allô? Lucky? Umeze ute? Ko nagushakaga se ni igihozo wawe ndi wo kwa Alice? None se ko nagushakaga twavugana niba ufite umwanya? Nta kibazo wambwira niba. Lucky? Umva ndashakaga kukubwira, urumva hano ngaha mu rugo iwacu byakomeye, urumva nyine nubwo wadufashije kubona Cedric tukamubona, ariko Alice na Cedric ntabwo bameranye neza, bari gushwana birakomeye, mbabura niba byakunda niwe muntu mwitabaje bishoboka. Aho kugira ngo twongere tubure Cedric nk'uko twari twamubuze, ndakwinginze mbabarira uzangaha n'ubundi niba tujye tumubona, mbabarira ubikemure bino bintu biri kubera hano, ndakwinginze. Abo bana siko nzi ko bakundanaga, ari Cedric bigaragara ko yakundaga ko yakundaga. Mbabarira yewe ngwino. Alice yaramukundaga cyane, none bapfuye iki noneho? Ngwino mfasha, ngwino wumve. Ngwino wumve ibintu biri kubera aha ngaha, ndagusabye ngwino ubakiranure, dore bimeze nabi birakomeye hano, ibintu birakomeye. Ngwino yewe ibintu birakomeye. Allo? Oui, ndi kukubwira ngo ngwino ibintu birakomeye yewe. Lucky? Allo? Ndi kukubwira ngo ngwino aha ngaha mu rugo, ntabwo ibintu byoroshye birakomeye. Jesus, Mana yanjye. Bro, good. Sawa. Urusaku ndi kumva ni urw'iki? Urusaku? Ni umusore ukorana na Alice, yari yaje kumusaba imbabazi ku by'akazi kabo. Ni uriya. None se kuza gusaba imbabazi Alice? Sinzi amakosa uriya musore yakoze mu kazi nyine, yaraje kumusaba imbabazi nanjye nyine gusa njyewe nsanzwe nzi ko bakorana. None se ikibazo cy'amatsiko, Alice afitiye post imeze gute ku buryo umuntu y'umugabo yaza kumusaba imbabazi anapfukama anagira gute? Papa wowe buriya maze niwe ubonye undi yajya haza benshi. Alice buriya abantu benshi hano iyo bakoze amakosa nzi ko nimba ashinzwemo iki ari iyo position nyine, gusa mu kazi ke arubashywe ku buryo bakibaza ari benshi. Bigenze bite? Alo? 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 Lucky? Sharaki waje ko ibintu bikomeye hano mu rugo. Mbabarira ndakwinginze. Alo? Jesus. Ma connexion ni iki? Qu'est-ce que tu fais? Jesus. N'abantu bo muri leta babura network se? Alo? Kuva ryari se abantu bo muri leta? Mfasha basi mutabe ndakwinginze tumvikane. Alo? Alo ye? Reka iwawe. Alo? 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 Cyane rwose uyu nguyu njyewe umaze kubona benshi narabimenyereye, niho nabonye abagabo baca bugufi buri gihe baza gusaba imbabazi. Kuri njye rero biba binshimishije cyane, ariko noneho ku rundi ruhande nkibaza nkawe iyo ubona mushiki wawe ari umuntu ukomeye gutyo, wowe uba uteganya iki kugira ngo nawe uzabe umuntu? Ko njye mba numva ari ishema ry'umuryango, sibyo? None biti se barayi ndabizi buriya njye nzabatungura, niko njye mbabwira wa mugani wa Gihozo. Njye nzabatungura umunsi umwe, ariko nanjye mu kazi wenda ari kwa kundi mba niciye bugufi, ntabwo njyewe uzapfa kubona nyine umuntu azansaba imbabazi, tuba duhuza bitewe n'ukuntu mba mbatwara. Ariko nimba umuntu ayemeza akaza agapfukama cyangwa akagira gute, se akaba ari mu makosa nyine aba yabyemeye ko ari mu makosa. Nanone en plus umuntu w'umugabo akaza agapfukamira umukobwa simbabarira gutya, ni icyerekana ko uwo mukobwa afite puissance kuri uwo muntu, kandi uwo muntu akaba yemera amakosa. Bajye bazapfukamira umwana wanjye. Papa nawe nibyo bajye bazapfukama. Ariko nibyo icyubahiro kigomba kuguma mu muryango wundi. Rimwe na rimwe ajya anababwira ati uretse ndanahamagara papa bakubita inkonji babone ko umukobwa wanjye akomeye. Ariko nibyo. Jewe Cedric, nukuri kw'Imana nanjye ndarambiwe, nukuri kw'Imana guhora. Niba urambiwe sohoka, ko nagusoye guhera kare wigeze usohoka. Ariko Alice ubu tuzahora muri ibi nahereye ryari nkusaba imbabazi nkwinginga ngo byibuze ukaminge down. Akoritse wajya umbabarira. Nta byo gukaminga down hano mbona. Ese ubu njye nawe kudutishanya umutwe bimeze gutya, ubu njye nawe turamutse tubihagarike, nicyo gihe ngo tubivemo burundu birangiye. Nuko wavuga niko bigomba kugenda. Hejuru y'ibintu byose twabanye akose gihe wambabarira ukamfasha mukuru wawe. Hejuru y'ibintu byose twabanye nuko byose tubihagarike tubisese bivemo.